agarutse muri the player dusumba ni gice Pius ku mugoro wa kwa kabiri Pius kari ubu ndamusumba yicaye urakoze uyu munsi bungumeze neza madupimye cyonzi urasiga oya twice zuko Pius is the freshest nyine mwabitunga mwaharukuru mwabipanze eh yirutse mushakira agatablet kuntu kameze kuntu kujya umuze kunsumba batagasunga mugari yewe umeze kubira hagaze nabe sama eh ariko nti hahandi tu ngarutse ufite wenda gena ngitangira ufite verse nziza dutangira verse itangira muri no remix ni nziza cyane thank you eh ariko idukubite ugatwenda eh ngarutse bunde kadukore remix eh remix ngarutse kuri BTN Basumba general muranzi ndumusaza umva ni mumera z'umwaka agashyara kose kagomba kuribwa kucyaka change tumeze nk'ipass zero distance hose kuri dance floor baby girl come close to your daddy ndabizi umaze imyaka ushaka DJ Colombe nuko turi mu mera z'umwaka eh ariko ibi bintu basi arabaroze bavuga ko wabishyize ku mera z'umwaka ariko byakabaye ngo ariko se ubundi nuwe mwaka wavuga iyi mera y'umwaka none se arabona bwo eh mwaka navuze na mwaka washyize eh wowe utora niwe ubushaka tu kabisa kuva mu kwa mbere kugera mu kwa cumi reka twigendere hari rumors z'uko bivugwa ko aba bahanzi wababonye uvunitse Pius aba bahanzi kuva muri Tanzania ari Uganda wenda mu Rwanda mari nawe n'umuntu wawe ariko se Pius byasabye iki kugira ngo aba bahanzi muhuze se musanzwe muri inshuti bimeze gute cyangwa ni nabo babimusabye babyumvise ahubwo gukora remix yaramvunye ariko kubona abanzi ntabwo byamvunye so izo rumors ndumva nagarije na kwisha bivuga ngo covid na injya kwitsamo sinzi abantu bari ku televiziyo bakaba bari kumvuga bivuga ngo aba bahanzi ntabwo bakuvunye oya abanzi ntabwo bamvunye ariko project yaramvunye yeah so kugira ngo tubashe gushootinga kugira ngo tubashe ku recordinga distance gukora arrangements buri muhanzi kumuha party akavuga ati ko numva hano nakongera amakanzi akabayongeyemo gushootinga gushaka aba directors mu bihugu byabo kugira ngo bafate amashusho bayohereze dukore ibishaka gusa nk'ibyabo tubivange you understand yeah so project bivunanye ariko abahanzi ntabwo bamvunye nibo bakunze indirimbo bayikunze mbere mbahereza instrumentals bara recording na kivuna cya team bose nari mfite contact zabo na n'umwe nagiye guca kwa manager ngo mvugane nawe bose ndabazi personally so buri muntu naramwandikiraga tukavugana ya ndirimbo nubwo yari ivunanye hari umuntu hari abantu benshi bavugaga ngo aba bahanzi baje ryari mu Rwanda cyangwa se bakoranye gute ntabwo uyirebye ushobora kubona ko nyine bitandukanye mutashutingiye muri mudu atari hamwe rero ni indirimbo nziza cyane gusa abandi nabo mbutse nakiri ubutumwa bugufi hari umuntu yambwiye ngo ujye guhitamo abahanzi kubera icyo wahisemo Marina ikindi kubera icyo utagaruye Bruce Melody kandi yari yakoze neza nyine niyo mpamvu utamugaruye ibyo yari yabikoze kandi abikora neza mbese umugaruye waba ugiye kumusubirishamo abantu bagatangira gukompara ngo ibya mbere yabikoze neza ibya kabiri ngo numva yabikongeramo akandi kantu so Bruce byo yari yabikoze yanabikoze neza kandi urabizi ko remix igomba kugira akantu kari different nyine na original so Marina kuba naramuzanye ni ukugira ngo wenda dushaka no promoting akantu ka agenda nibura abakobwa be babiri n'abahungu be babiri ntabirenze Bruce nyine kuba indirimbo yarayizi yose yarayizi remix twayikoraga turi kumwe rimwe na rimwe so n'ibintu bisanzwe kabisa abahanzi ba Tanzania na ba Uganda turavuga Pius turavuga Rosary baje bakoherereza verses mukabikorana nawe na producer kabisa ariko wenda mbere yuko tunagira n'ikindi kintu kujya tunabereke n'abantu ari abantu batazi ko iriya ndirimbo yakorewe remix kuko bakiyumva ubushyuhe ya mbere nyine bagishushye kugeza kuri Christmas ntazi umwaka uwo ariwo ariko se Pius 1K Entertainment bihagaze gute ni sawa urabona ko ahantu hose nyine ni 1K duhagaze mu bushyuhe n'abantu bashya
Na relationship. Hari je nawe mfite contacts ariko ntacho nzimaze. Ziri muri telefone tu. Zicaye tu. Kugira na hehe bikomeza. Ya icyo ntacho biba bimaze. Ariko iyo mushyigikirana mu kazi niko na ya relationship je ikomeza. Yeah. So urebye njewe relationship mbafitanye n'abantu ngerageza nibura kwikeepinga kugira ngo hagire ibintu byiza tugera. Pius wenda ngize n'amahirwe ngenda kubonye reka tuve wenda kuri Pius yirubwite ku giti cye twigire ku bantu ba good life bakose ari inshuti zawe ibyo byose connection hawe hagati yawe na Chameleone ni nziza ariko se good life bihagaze gute ubu ngubu good life ni sawa ubwo ni wizo gusa ubu ngubu ni wizo usibye no kuba bari abantu tuba twarakoranye ni inshuti zanjye kweri sana so hari n'igihe habyuka gutya kahamye n'igihe ati bite ndagukumbuye bana corona yatumye tuburana ya n'ubu ndumva azasohora indirimbo ryarira ejo bundi itariki eshanu ryari umusibe ejo ni kwa kane ejo ni enye afite video nshyashya igomba gusohoka vuba ahangaha so bameze neza turavugana management yabo turavugana izo turavugana palace turavugana maze iminsi navugana nawe ni Chameleone kari muri politiki cyane ariko nawe ameze neza hanyuma collaboration z'abahanzi b'abanyarwanda n'abandi bari international muri uyu mwaka cyangwa se aho bigeze ubona bimeze bite ntabwo navugira abandi bahanzi nakwivugira you understand nakwivugira nkavugira wenda n'umuntu uri muri label yanjye ariwe Amazon abandi sinzi ibyabo pe icyo gihe nabanje kuvuga ibintu ntazi ariko ndakeka abahanzi bose bashaka gutera imbere ndakeka buri muntu wese bashaka kwagura imbibi gatoya sibye bamwe namwe tutabyumva kimwe hari ukubwira ngo ngende satisfied market yanjye ndaje nahangaha niho nshaka abanyarwanda baranzi ariko twebwe ntago ariho target ndashaka kubaza wenda niba ari wowe usibye abo bahanzi bakubwira ngo ushaka I'm a runner. Ese umuntu ugiye gukorana azamura nibura iwabo bazamenya so kugira umuntu ajye gusaba collab ni ubishyira no kuri balance ya business irimo ni bake cyane baje kuza kwa approaching bakavuga ngo dukora n'indirimbo nk'uko B2C yabinsabye ni bake cyane kuko industry yacu irabizira okay ubu ngubu hari umuhanzi koko usibye nk'abo tuziranye nk'aba Big Fizzo n'aba Sat B hari njyewe umuhanzi Burundi nagira ngo ni wampaye collab si ukuvuga ngo ndabasuzugura nuko mba numva level yabo nta kintu yanyungura cyane sibyo aba yari umwana uri talented we akanya approachinga twakora ariko si ubu njye nagenda wenda kubwira hariya bamutandi aranyuye dabuji sibyo nkambwiye ni wampaye collab I'm going to go to the hospital. Nukugerageza kujya hanze
izo kolabo tukazishaka understand kuko aho turi ubu ngubu ni heza harashimishije bashobora nko kuza bagashaka umwe babiri cyangwa batatu urumva nkuko bitutse yashatse wenda na Ben Porashe kuza gashaka The Ben na Otira gashaka Medi you understand ariko kuri yo level ariko nago Diamond ndibaza Diamond katazaza gushaka DJ Pius nago yaza bizaba wenda nko mu gihe kiri imbere kuko natwe turi kugenda tugira aho tugera simbihamya ko bizigira biba uwe siko nakizera ubifitiye muri oya nuko ba honest jewe nzamushaka kimwe nkuko na Diamond yagiye gushaka Davido kabisa urumva sinibaza ko Davido yicaye akavuga ati kanje gukorana na Diamond ariko ubu ngubu abo muri Nigeria na bana baje kuvuga ati Diamond dukorana urumva yeah so ibyo ngibyo ni ibintu niko meze industry meze it's automatic urumva ahari wenda uri legende urumva warabikoze kabisa warabikoreye umaze imyaka nk'ingahe hari ikintu agushaka aho runaka ubu ngubu Diamond ashobora kujya kwa Fela kuti umwe Nigeria akavuga ati kabisa nakuze ngukunda ndashaka gukorana indirimbo icyo gihe uri muri legende so wenda hano aba ba legende ikibazo na muri jande dufite ukora Saturday Music ni twebwe ba jande ni twebwe ba mbere ni natwe bayese ugerageza gutekereza kuzakora gospel sometimes ukagira ariko kuri album yanjye haba hariyo gospel buri gihe iyo nkoze album haba hari n'indirimbo imwe ya gospel ya nakuriye muri gospel you understand nakuriye mu nsengero mu makorali abantu benshi bo muri famiye abari Christians so biragoye ko wabishyira ku ruhande ya biba birimo ucishamo ugakorana indirimbo z'Imana kabisa bayas wenda kugira ngo tunasigemo indirimbo yawe nshyashya bakorana na A-Pass ndetse na Rosary reka tugushimire ijambo ku bakunzi bawe ari abakunzi bawe baguteze amaso bavuga ati si Pius agiye kutugeza kuri Christmas y'uyu mwaka 2020 ari ubushyuhe gusa cyangwa ari remix gatatu kabiri agaseke karacyapfundikiye njye nabasezeranije ubushyuhe kugeza kuri noheli sinzi niba ari noheli niba ari ya event bensenge simbizi ariko ni ubushyuhe tu ubwo uyu mwaka uzarangira tukiri mu bushyuhe yaba ari part 3 simbizi kabisa dutegereze nk'iyo tubona muryamira amajyambere kabisa mbere y'ubushyuhe sinabibabwiye ko ako nibyo kabisa reka dushimire abantu dushimire umuterankunga wacu kori akaba ari ikinyobwa cyiza cyane koromba akunda ku rwego ruhambaye Pius wakoze cyane no gusura kora kodi nawe wagikunda ndavana nifesti kabisa ugomba kuyumva irahari mu marimantasiyo supermarket zose ahantu hose kabisa iyingiyi ni vodka iyingiyi ni isanzwe tu bari bi ariko zose ni indage ni ukuvuga ngo umudage anywa alcohol iri hejuru reka dushimire abantu rero mwese twabanye reka turebe ubushyuhe DJ Pius ni remix mubwira ko irimo East African Connection ahangaha turasangamo Tanzania Uganda n'u Rwanda bikaba ari ibintu byiza cyane Pius ari kutugeza Jacobin nta kintu ubwira umukunzi wawe nituye abantu bose bakurikiye BTN TV abantu bose mufite imbeho mu bushyuhe ubungubu kuva igihe yazi kugeza kuri Christmas tutazi noheli tutazi basi aradukubita ikintu nyuma ya Christmas mu mwihorere ndamuzi reka rero dushimire abantu turi kumwe ku munsi wo kwa kane ku wa gatanu nibwo tuzahura nabo ku wa kane ku wa gatanu ni ukuvuga ngo tuhabaye umuziki mwinshi ariko ejo koromba bakora nk'ibisanzwe kabisa Alright, reka twigende rero turebe ubushyuhe na DJ Pius turi kumwe twebwe na Jimmy Utsimana kidutije ubuzima. Blessa.